Nongeye kubaha ikaze mwebwe bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, namwe bakunzi ba Big Family TV aho muherereye hose. Ndabasuhuje kandi ndabaramukije kuri uyu munsi w'icyumweru. Uyu munsi ni ku cyumweru, ndakikiza ko abambere ubu ngubu mwagiye gusenga, abandi mukiryamye muri buze kuba mwajya gusenga mu zindi misaba mu nsengero zitandukanye. Guys, uyu munsi tugiye kugaruka ku bintu byagiye biranga filime iri buze kuba yaza iri hano imbere, iri buze kuba yasohoka, filime iri buze gusohoka. Guys, ahangaha Rugema atangiye kuba yavumbura ahantu ba kamarade bari, none yongeye kuba yabashyiraho abicanyi ngo bongere bajye kubahiga. Ese uri kubona aba bicanyi bari bwongere kuba babona ba kamarade? Icyo ngusaba wowe kugira ubimenye, igihe uze kuba wabona amakuru yose uko bigenda, kanda ku buto ya subscribe kugira ngo byose tubibanemo. Warinjiye gukanda ku buto ya subscribe kugira ngo tumenye ko turi kubana gatanu ku kandi. Icyo tugiye kubana ni Pazo kuri Big Family TV. Ndabasuhuje guys. Ibintu byakomeje kuba ingorabahizi kuri Rugema. Rugema aho yari ageze, aho ba kamarade bari, ahuriyemo izindi mbogamizi zo kuba bari baraye bagiye. Ese koko Rugema azabona ba kamarade, ko igihe agiye kubabona ari guhuriramo izindi mbogamizi zo gusanga bahavuye ahantu yari abasanze? Guys, ahangaha ni ibintu bikaze cyane. Ibintu biri kuba kuri Rugema birakaze cyane, kuko ntibisanzwe kubona ushaka abantu bahura aho ugiye uzi ngo niho bari, ugasanga ntabahari. Ibintu biba bikaze cyane, nibyo bintu biri kuba kuri Rugema. Ariko Fabiola we ubwoba bwamwishe, ntabwo yongera gukora ikosa ryo kujya kwivanga mu matiku ya Rugema na ba kamarade, kuko yabonye ibintu byari bimubayeho. Ni ku munsi w'ejo mwaje kuba mwabyibonera ibyaje kumubaho, kandi uyu munsi murabizi ko tutajya dusohora. Icyo nababwira cyo, uyu munsi ni ibiganiro biri buze kuba byabatambuka mu maso, ariko filime yo ntiri buze gusohoka. Kandi guys, icyo nababwira cyo, niba utarakora subscribe hano kuri Big Family TV, mbaye nkushishikaje gukora subscribe kugira ngo tube turi kumwe nk'umuntu nk'umukunzi wacu wa Big Family TV. Wowe warakoze subscribe kugira ngo ujye ubona filime Inzira y'Umusaraba, uyibonere ku gihe. Guys, ahangaha ni ibintu bikaze, bikaze cyane. Ndabashimira mwebwe mukurikirana umunsi ku munsi, kandi subscribe na wanaye kandi ugiye gukanda. Ndawushimiye kandi wakoze kuba wareba iki kiganiro twangirije. Nk'icyo video.